Kandagiramo nkuririmbira akaririmbo. Shaga n'ubundi ngiye kuva nakundana na Madoboyi, ntabwo nigeze ntera. Reka basi nditera aka kanya. Hopia hopia nikidumia dunia hopia hop. Ubu ndi ubu nabaye Sharukani ngewe dadi ngewe. Hopia. Happy Valentine's Day, my sister. Thank you too. Yeah. Urabona ko nanjye mba nagerageje gutegura utuntu twiza. Wateguye. None se urabona utari sawa? Cyane, sawa, merci. Ahubwo buriya iyo nza kukubwira ngo uterekeho umukara n'umutuku, ntabwo wari kumenya ko tuno tuntu ndi butubashe. Ariko byari kujyana. Ibyiza biri imbere hariya, ntabwo uzi ibintu ngiye kugukorera. We ngwino, ngwino tugiye wowe, genda neza, kimbagira kigeni, tambuke gitore witonze, urebe ukuntu njye mba amashumika hano. Ubu rero nabaye, ubu ni gutya cyangwa mbigire nka gutya, sibyo ra? Ndi romantique kandi ibyo bintu ujye ubyihorera, mba ngomba no kwitegura turiya tuntu twabasha rukani twa gutya. Hopiya hop shasoma, ubu Sharukani wo mu Rwanda ntawe uri kubona. Nababwira ngo ndi romantique. Tuza, ibi bintu ubona barakubwira ngo nta bindi birabona. Reba ye, n'akarabyo ndagafite hopi, nako ndagatanga muri hopi. Hopia nikitumia tunia kakira eshanu ukuru, naguruka unamobera, ugenda uza gake gake utambuka.